niyo mpamvu muhora mu masengesho mumera nk'abirepeta, mumera nk'abisubiramo, mumera nk'abisengurukaho, kuko icyo mwavuganye n'Imana mwaracyangije, mwisanga mu ngaruka z'ibihano Imana yateguriye abica by'asezerano mwagiranye nayo. Umubare munini uri muri iteraniro mufite amasezerano afite kondisiyo, niyo mpamvu mwabusanye n'ibyo mwavuganye n'Imana. Hari abantu bazapfa batageze mu bwami, hari abazapfa bararirimbye, hari abazapfa baradiyakonye birirwa bambaye amabaji y'idini, hari abazapfa bararirimbye nyinshi, hari abazapfa baratanze ibya cumi n'amaturo, hari abazapfa batageze iwabo. Mutari mwabona imitima ibashoboza kuzinukwa ibyaha impossible, niyo twabapfukamisha inshuro igihumbi, niyo twakikebagura amaraso akaza, ntushobora guhinduka utari wahabwa umutima unesha icyaha. Ibintu byose uzi Imana yakubujije bibi byanditswe mu byanditswe byera, bibi byo wabwiriye ku misozi usenga, bibi byo wumvise mu kanwa k'abigisha n'abahanuzi, niryo pfundo ry'umugisha wawe. Zaburi nshya. Bageze iwe ararya aranywa, bacyicaye ku meza, ijambo ry'Uwiteka riza kuri uwo muhanuzi wamugaruye, atera hejuru abwira uwo muntu w'Imana waturutse i Buyuda ati, umva uko Uwiteka avuze ati, ubwo wanze kumvira ijambo ry'Uwiteka ntiwitondere itegeko Uwiteka Imana yawe igutegetse, ariko ukagaruka ukariraho yakubujije ukahanywera kandi yabikubujije, nuko rero umurambo wawe ntuzagera mu gituro cya basogokuruza. Nuko uwo muhanuzi bagaruye amaze kurya no kunywa, wa wundi wamugaruraga amushyirira amatandiko ku ndogobe aragenda, ahura n'intare iramwica, intumbi ye irambarara mu nzira, indogobe ihagarara iruhande, intare nayo ihagarara iruhande rw'intumbi. Nuko abantu bahanyuze babona iyo ntumbi irambaraye mu nzira, babwira abo mu mudugudu aho uwo muhanuzi w'umusaza yabaga. Uwo muhanuzi wamugaruriye mu nzira byumvise aravuga ati, ni wa muntu w'Imana utumviye ijambo ry'Uwiteka. Nicyo gitumye Uwiteka mugabiza intare iramutanyaguza iramwica nk'uko Uwiteka yari yabimubwiye. Ahera akabwira abagaragu bati, nimumushyire amatandiko ku ndogobe. Nuko bayashyiraho aragenda asanga intumbi ahera irambaraye mu nzira, indogobe y'intare n'intare bihahagaze iruhande rw'intumbi, ariko intare yari itariye intumbi kandi itakuye indogobe. Uwo muhanuzi aterura intumbi y'umuntu w'Imana ayishyira ku ndogobe ayisubira nayo, maze uwo muhanuzi w'umusaza asubira mu mudugudu w'iwabo aramuririra aramuhamba. Iyo ntumbi ayihamba mu mva ye yicukuriye, baramurira bati, ni ishyano mwene data. Nuko amaze kumuhamba abwira abagaragu bati, nimara gupfa muzampambe muri iki gituro umuntu w'Imana ahambwemo, amwe gufa yanjye muzayahambe muri iki gituro. Imana idufashe. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka
Luka ubutumwa bwiza gice cya 16 murongo wa mbere. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka gice cya 16 dusome duhereye ku murongo wa mbere. Isezerano rishya. Aravuze ngo kandi abwira abigishwa bati hariho umutunzi wari ufite igisonga cye bakimuregaho ko cyaye ibintu bye. Aragihamagara arakibwira ati ibyo nkumvaho ni ibiki? Murikira ibyo nakubikije kuko utagikwiriye kuba igisonga cyanjye. Icyo gisonga kiribwira kiti ko databuja ari bunyage ubutware bwanjye nkaba ntashobora guhinga. Hagira isoni zo gusabiriza ndagira nte have. Nzi icyo nzakora kugira ngo nimara kunyagwa bazandaze mu mazu yabo. Ahamagara ufite umwenda wa shebuja wese abaza uwa mbere ati harya databuja azakwishyura iki? Arakwishyuza iki? Aramusubiza ati inshuro ijana y'amavuta ya Elayo. Nawe ati enda urwandiko rwawe wicare vuba wandike 50. Maze abaza undi ati harya wishyuzwa iki? Aramusubiza ati inshuro ijana z'amasaka. Aramubwira ati enda urwandiko rwawe wandike 80. Nuko shebuja ashima icyo gisonga kibi kuko cyakoze iby'ubwenge. Kuko abana b'isi ari abanyabwenge mu byo ku ngoma yabo kuruta abana b'umucyo. Kandi ndababwira ni ubutunzi bubi mushakisha inshuti kugira ngo nibushira bazabakira mu buturo bw'iteka. Ukiranuka ku cyoroheje cyane abakiranutse no kugikomeye, kandi ukiranirwa ku cyoroheje cyane abakiranuwe no kugikomeye. Imana idufashe. Rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto. Turacyari kumwe. Urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa mbere igice cya 4 murongo wa mbere. Tusome mu izina rya Yesu. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto cyangwa Abakorinto igice cya 4 murongo wa mbere. Haravuze ngo nuko rero abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo n'ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana, kandi ibisonga bishakwaho ko biba abanyamurava. Amen. Winjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, uwo n'umujura agambiriye gutwara ibyo ufite. Winjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, uwo n'umujura agambiriye gutwara ibyo ufite. Oya niwemere ko umwanzi agutwara iby'agaciro. Oya niwemere ko umwanzi agutwara iby'agaciro. Ninda neza ingabi ewagabiwe kugira ngo kuri wasusarabwe. Ninda neza ingabi ewagabiwe kugira ngo kuri wasusarabwe. Umujura ntazanywa n'ikindi keretse kwiba, kwica ndetse no kurimbura, ariko Yesu yaje intama ze zibona ubugingo bwinshi. Oya niwemere ko umwanzi agutwara icy'agaciro. Ninda neza ingabi ewagabiwe
Amen. Amen. Mujura ntazanywa n'ikindi kiretse kwiba kwica ndetse no kurimbura. Ariko Yesu yaje ngo ntamaze. Aziho ubugingo bwinshi. Dushimire Yesu waje akaduha ubugingo bwinshi. Amen. Tugiye kuganira ijambo rifite intego ivuga ngo icyo yakubujije niryo pfundo ry'umugisha wawe. Icyo yakubujije niryo pfundo niyo niyo ambaraje niyo ibintu byose uzi Imana yakubujije bibi byanditswe mu byanditswe byera bibi byo wabwiriye ku misozi usenga bibi byo wumvise mu kanwa kabigisha n'abahanuzi niryo pfundo ry'umugisha wawe kumwandakari niko muri gufashwa ibintu byose uzi wibuka Imana yakubujije ubundi habaho amasezerano y'ubwoko bubiri hari isezerano rigira condition nikubwira ngo nduwiteka Imana yawe nzaguha umugisha nzakugirira neza nzogeza izina ryawe nzabana nawe ariko aha naha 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 muri ibi nibi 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 simbi gukeneye iri sezerano Imana iraririnda iraryitegereza iryitaho cyane kandi ikita kuwo yarihaye cyane iranamufuhira iranamukurikirana iranamushakisha kugira ngo ikore ibintu bibiri icya mbere imuhembe mu gihe yashoboye ibyo yavuganye nayo inamuhane mu gihe yananiwe ibyo yavuganye nayo muraza kunyumva isezerano rifite condition rifite amabwiriza muri gitondere none rero isezerano ridafite ibwiriza ridafite iri sezerano ni n'abanyantege nke Imana irabiherekeza ikabisohoza kuko ari Imana itabeshya muracyari hano umva niye yagwa uwo muntu Imana itaramubwiye ngo nugira gutya ntacyo nzagutwara umvira bisohoza ikavuga ngo ndi Imana ivuga igasohoza ikarwana kucyo yavuze muracyari hano twese amen mwanyikiriza twese amen mwitondere abarokore muri riteraniro umubare munini uri muri riteraniro mufite amasezerano afite condition niyo mpamvu mwabusanye nibyo mwavuganye n'Imana niyo mpamvu muhora mu masengesho mumera nk'abirepeta mumera nk'abisubiramo mumera nk'abisengurukaho kuko icyo mwavuganye n'Imana mwaracyangije mwisanga mu ngaruka z'ibihano Imana yateguriye abica byasezerano mwagiranye nayo sawa Imana yabwiye Kayini muri hano suko mwandakari muhumure Imana yabwiye Kayini amaze kwica Abeli kandi ikintu cyantangaje bayobozi b'icyumba Kayini yishiye Abeli mu rusengero udufite abarokore bagendana inyundo mu rusengero ni mu rusengero yamwisha kuko yamenye amakuru ko igitambo cye cyemewe icya Abeli cye kitemewe ahita afata agakoresho ahita amurangiza mu rusengero abantu bagendana inyundo cyo bifashisha mu kurangiza abantu bema. Ngira ngo yagiye kure wo ya ni hagati mu rusengero. Ngira ngo ni wewe wenyine ugeragerezwa hano se wo ya hari nabandi bahageragerejwe baranapfa. Abaje gusenga mwese amen. Imana ibaza Kayini amaze kwica Abeli iramubaza ngo Kayini ni ibiki wakoze? Arayibwira ngo nakoze iki se? Nakoze iki? Iramubwira ngo ntubizi ko wishe murumuna wawe. Ntabyo arayibwira ngo nge ntago ndo murinzi wa murumuna wanjye mu rusengero utagira ngo ni nyuma ni mu rusengero nk'uko mwicaye hano iramubaza ngo Abeli murumuna wawe ari he arayibwira ngo nge ntago nshinzwe kuragira murumuna wanjye
kuko azi icyo yakoze intoki zirajojoba amaraso ya murumuna we icyo yakoze arakizi ariko n'isoni nke abwiye imana ngo ntago ndi umurinzi wa murumuna wanjye imana iramubwira ngo icyo wakoze ndakubwira ibintu bibiri icyambere ubutaka buzaguhunga ntuzigera weza uhari ibintu imana yavuganye namwe murananirwa murashogora ubutaka bubima umwero wabwo turi ku ntego y'ijambo ivuga ngo icyo yakubujije niryo pfundo ry'umugisha wawe amen muri hano amen imana ibwira Kayini iramubwira ngo kandi ahantu hose uzajya uzyara bazajya bakuvuma bavuge ngo dore wa muhungu imana yavumye dore wa musore imana yavumye ibintu yakoreye mu rusengero icyaha yakoreye mu rusengero cyahumuriye cyangwa se cyanukiye abo abari kumubona kandi yaragikoze badahari sawa wari uzi ko rezilita y'icyaha umusaruro w'icyaha ugera ku bana bawe kandi waragikoze badahari wari uzi ko icyaha kigera mu buzukuruza bawe n'abuzukuru kandi waragikoze badahari imana yabwiye Kayini ngo aho uzajya unyura hose bazajya bakwita ikivume iramubwira ngo ari ku mutima wawe wari ukwiye gutegeka ibyaha uyu munsi imana iduhe imitima itegeka ibyaha munyikirize amen mbabwire niyo mwakatura mukamara amasaha ijana mwatura mutari mwabona imitima ibashoboza kuzinukwa ibyaha impossible niyo twabapfukamisha inshuro igihumbi niyo twakikebagura amaraso akaza ntushobora guhinduka utari wahabwa umutima unesha icyaha haleluya iri jambo twasomye mu gitabo cy'abami ni igihe ubwami bwa Isirayeli bwari bumaze gucikamo ibibiri Salomo yakoze icyaha gikomeye Imana irababara hanyuma Imana ibwira Salomo iramubwira ngo icyaha wakoze kigiye gutuma ngabanya ubwami ibice bibiri hazabaho ibice icumi by'imiryango ya Isirayeli icumi hasigara indi miryango ibiri wa Yuda n'uwa Benyamini nabwo mbigiriye imbabazi nasezeranije Dawidi nabwo ni ijambo ryiza navuganye na Dawidi ubundi nari kukwambura byose ugasigara ntacyo ufite ariko isezerano nagiranye na Dawidi cyara ndaririnze ku bwa Dawidi unyikirize haleluya biravuga ngo Imana ibwira Salomo iramubwira ngo ibice bibiri imiryango ibiri uwa Benyamini n'uwa Yuda niwe usigaranye hano indi miryango icumi isigaye nzayihereza undi muntu numva nshaka Imana ifata umugaragu wa Salomo witwaga Yerobowamu yari umukozi we yari umugaragu we umuhanuzi Ahiya ngo bahurira ku musozi aramubwira ngo mba nkubwira uko Uwiteka mbwiye haleluya harambwiye ngo uhereye none imana igupasuriyeho cyangwa se iguhayeho ku bwami bwa Salomo kuko yagomeye imana ntiyumvire amategeko n'amabwiriza nk'uko Dawidi umugaragu wayo yagendanaga nayo iramubwira ngo yari yambaye umwenda mushya ngo arawucagagura ukuramo ibice cumi na bibiri icumi abihereza Yerobowamu ibindi bibiri aravanga ibi nibyo imana isigarije Salomo ku bwa Dawidi bibiri isigarije Salomo ku bwa Dawidi murihangana niko nahawe yambwiye ngo nze mbabwire ngo icyo yababujije nicyo kirimo ipfundo ry'umugisha wose mukeneye ku mana musenge make ariko mwubahe icyo yavuganye namwe haleluya nanyikirije nshuti haleluya mwiruke mu misozi mike no mu byumba byo muri Kigali mwubahe icyo Imana yavuze mureke kwiruka ku bahanuzi n'ababareberamo gusa ahubwo murinde icyo Imana yavuganye namwe kirimo ipfundo ry'umugisha uyu Yerobowamu amaze kugera ku ngoma nawe bibiliya ivuga ngo Imana yamuhaye kondisiyo imuha rya sezerano rifite amabwiriza iramubwira ngo nugira umwete wo kugendera mu mategeko n'amateka byanjye nk'uko umugaragu wanjye Dawidi yabikoraga nzaguha umugisha nzanesha abanzi bawe kandi ingoma yawe izakomera iteka ryose
shashi abaje nta nkweto bambaye abaje kubimodoka abaje gukora utuzitwa mu ngo nkukuye muri rubanda kandi nkukuye aho nakurindiraga n'abasigaye nzabari hari amashimwe atera ishyari ngo abantu ngo baba mu mujyi ngo bavuye mu cyaro ngo nimutere haleluya wa mugani wa mwene wacu yaravuze ngo mu cyaro ntimwasizeyo ba mama ba sidyo nishimwe kubuye ubu Kigali ibintu bitoya icy'ingenzi ni ukurinda icy'Imana yavuze abaje gusenga haleluya uyu munsi ndumvwa n'abashaka kunyumva Yerobowamu Imana iramubwira ngo nzagukomeza ariko nugendera mu mateka n'amategeko byanjye nk'uko Dawidi yabanaga nanjye nzagukomeza nzogeza ingoma yawe izaba iy'amahoro Yerobowamu ava mu materaniro yafashijwe nyine yumva ibintu by'Imana ari yare hakuno mujya mubyina iyo mwavuye hano Imana yavuze utamase serano yose ukima niyatanga yakomejwe n'amaraso y'ubwami wacu Yesu umunyenga w'amasezerano ni ibintu Imana ivuze musiga hano mu rusengero niyo mpamvu ku munsi wa kabiri mugaruka mwahindutse se mugira ngo Imana ni soniteke abaje gusenga amen ntago Imana ivuga kuko twabyinnye cyane hari umuntu wari uyoboye amateraniro wacu ejo bundi arava ngo reka ngo duhaguruke tubyine ngo abantu bakanguke ndavuga ntago twebwe tubyina ngo abantu bakanguke ahubwo duhimbaza Imana duha Imana icyubahiro ntago tubyina nta nubwo dusirimba ntago tuza muri uru rusengero kugira ngo tuze gufata morale wo yahari za gym hano hanze twakishyura amafaranga tukabyinamo tugaterura ibituza bikaza ariko iyo twaje mu nzu y'Imana tuba twaje kuramya se muranyumvise ntanaga ari umwanya wo kubyina no gukora siporo ngo tubire ibyuya byinshi woya hano hanze twabikora uretse ko abarokore mwabicuritse musigaye munambara ubusa ngo mwagiye ngo muri siporo ngo kugabanya isukari n'ibinure hazaje ugasenga yitatu kuzahita ubona regime se mugira ngo regime iragoye abana b'Imana no gukubita amayibiri Imana ikica iby'ubugingo n'iby'umubiri ikabirangiza ariko mwebwe ngo ni ukujya mwirirwa mwambaye amakora mwambaye ubusa hano mu muhanda ngo mwiruka ngo muri kugabanya isukari n'imivuduko senga yitatu urebe ukuntu usubira kuri taye ibyo bibakereza amarepetisiyo bituma ngo mwagiye muri sauna abagabo mwozwa n'abagore abagore mwozwa n'abagabo inzara ngo n'abagore bazibaca mwabuze inzembe muce inzara iwanyu hako iyo miteto n'ubuzima bworoshye mufite mubukuye he nonaha gutanga igihumbi muri saro ngo baguce inzara bo ni akazi kuba gasabye ntago mbiciye akazi ariko bafite bene wabo bakwiye kuzicira muri hano ngo njyewe izo saro mujyamo bakabogosha abagore mukozwa n'abagabo mu mutwe abagabo mukozwa n'abagore mu mutwe Dahil. Imana imfashe muri iteraniro twese amen. Icyo yababujije ni ipfundo. Icyo mugisha wose mukeneye mu mana. Amen. Yerobowamu ahita akora icyaha gikomeye cyababaje Imana Imana irababara ngahita abwira Abisirayeli arababwira ngo ndashaka kuborohereza uburyo bwo gusenga mwajyaga mu Yerusalemu muvunitse amarepetisiyo y'amakorari yo muri ADEPR arabavuna ubuzima bwo muri ADEPR basigaye babukanira nshaka kuborohereza nshaka kugira gute arabwira tuhereye none Imana idotani iyindi Beteli hanyuma ba bishop muri hano nzajya mbahemba menshi ariko mutambira ibigirwamana byanjye kimwe agishyira idani ikindi agishyira ibeteri baba bishop baba apotre n'ababaririmbye ngo bahindukirira bayari barayibwira ngo ni wowe mana yacu Imana irarakara nababwiye ngo isezerano rifite kondisiyo Imana irarifuhira ya haleluya Imana ifuhira ibyo yavuze ikakubwira ngo nujye
nzagira gutya nzagira gutya soma gutegeka kwa 2:28 haravangwa ni wubaho uwiteka ukumvira amategeko n'amateka byose imana iguha uyu munsi iyi migisha yose izakuzaho ariko nibikunanira iyi mivumo yose izakuzaho muracyari kumwe nanjye imana irababara imutuma uyu muhanuzi ngo yaravuye ibuyuda agenda imana imubwiye ngo wa mugabo we uri umuhanuzi ariko ibintu ugiye guhanura bifite amabwiriza n'amategeko genda ubwira Yerobowamu ngo iminsi umaze ku ngoma irarangiye nagukuye muri rubanda ndakogeza nkugira umwami nkukiza kwambara ubusa nkwambika neza ndakugaburira bamwe mbishyiramo minerivare abana bawe ndabatunga nkurerera abana uri umupfakazi none igihe nari narateguye ku ngoma yawe kirarangiye kuko nabonye ko utazi kurinda isezerano umuhanuzi ngahagaze ku gicaniro i Beteli haravuga ngo nimwumve uko Uwiteka ambwiye uyu muhanuzi nawe reka isogira ngo byoroheye abato muri twe n'abakomeye muri twe biradukomereye abigisha abahanuzi abaririmba ababishopu abapotre n'abapasiteri natwe dufite isezerano rifite umukoro rifite icyo rigomba kurindwa iramubwira ngo nugerayo nturye ntunywe ugende uhanure utahe ugende uhanure simwanyikirije ko mbakunda ugende uhanure ugende uririmbe ugende ubwirize ugende usenge nta bindi nkutumye utanga amaturo kumenya icyo yakoreshejwe ntibiku utanga icya 10 kumenya icyo kibara ntago biku utahe uyu mugabo agenda akora iby'Imana yamubwiye yibagirwa isezerano yagiranye n'Imana ngo hari umuhanuzi w'umusaza nguba muri icyo gihugu ngo yabwiwe amakuru n'abana be bari mu iteraniro uyu muhanuzi asese igicaniro i Beteli ngo abana b'uwo musaza baragenda baramubwira ngo twabanye umu reka mbabwire izi sikisa mushaka iki cyubahiro no gukomerwa amashyi mukeneye ruhamanye uku gukomerwa amashyi abatumishi bashaka izi korari zikeneye amashyi bakiririmba nimumbwire munyumve tuzahabwa imundo dutabarutse noneho imana abayobozi namwe dufitanye ikibazo imana musigaye muyisaba intwererano y'amashyi kwa nini ujoserine ngo yaturutse mu gatenga ngo mukomere imana amashyi ça veut dire quoi kokorari ngimaze kuririmba ngo dukomere imana amashyi niba baririmbye bidufata turibwiriza tuyakome muracyari hano samwanyikirije kwese none se muragira ngo mbigenze nte kariko Yesu yabwiye twese haleluya njyewe Joseline navuye mu rugo nitwaje ishakoshi yanjye irimo bibiliya na telefone byanjye na tike yanjye noneho ngeze hano ngo bantwaze ngo igitabo ngo bantwaze bibiliya nyikuye mu gatenga nayizanye izo mbaraga zanshoboje kuyivana mu gatenga nyigeze hano ziranshiranye ariko ngo kugira ngo Joseline ngabe ari umuntu kase uhanure utahe uvuga ibyo nagotumye utahe hari uwo numvisha amaze guhanurira umuntu twari dushoje iteranira ahantu runaka harambwira ngo ibintu nguhanuriye birakomeye ngo numara kugerayo ngo uzanyibuke ngo cyangwa nzakwishakira ngo mpituro ry'ibyo mpanuye hanura utahe mase hari Mateusi icuruza iby'Imana ivuga hari isoko ricuruza amasezerano ya uwizera wese azabona amasezerano munyikirize haleluya uwizera wenyine
azabona amasezerano kandi ashobora kuyabona atanahanuriwe yizeye bishobora kuba Imana bivuze ikabikora. Aburahamu yahanurirwaga nande se yarizeraga. Abagabo batubanjirije nta bahanuzi bagiraga babanye n'Imana barayizera bagirira Imana icyizere itanavuze baravangwa n'Imana yo kwizerwa no kubikora izabikora. Imana ishimwe ko muri muri riteraniro abizera mwese haleluya, abacishije mwese haleluya. Ishobora kubikora itanavuze, ifite ubushobozi bwo kubirema. Niko yabwiye Yeremiya, kandi abantu bose bakoranye n'Imana ruhamwa itavuganye nabo nibo baramye. Uzasome Bibiliya, abantu bose bagendanye n'Imana itiriwe ivuga bakumva ibihamagariye bo ubwayo nta wundi muntu yanyuzemo, babaye intwari zo kwizera, barakomeye, bagirira Imana icyizere. Ariko mwese aje mwiye batahanuye ngo ubwo uyu munsi ntabiri ngo nta kiba cyabaye. Claude mukanye ubahanurire s'il vous plaît, ubahanurire uhanure utahe, nanjye ndabwiriza ntahe. Celestin nawe ahanura atahe, ariko ikizaherekeza imbaraga z'iby'Imana ivuze ni ukurinda icyo yavuze. Se muri hano yemwe we umuhanuzi, ibi ntahanuye nibyo Imana yavuze ngo Yerobowamu Imana izakumuca ku ngoma, sibyo? Nibyo. Ariko ageze ku isahani y'ibiryo, ageze ku gikombe cy'amata kuri nido, abonye vuba aracanganyikirwa. Ageze ku tudorari ijana bamuhaye atangiye kubeshyera Imana ngo iravuze itavuze. Superi na reyari bamwambitse biramucanganyikishije, yibutse isezerano Imana yamuhaye, ararya aranywa Imana yamubujije. Kubera ko Imana iri juste, kuko Imana ari inyangamugayo, iherekeza ijambo ryayo igira gute irisohoza. Urya musaza wamushutse, wa musaza wamushutse niwe wamubwiye ngo umva ko Uwiteka ambwiye, arambwiye ngo uve iwanyu hari icyo mwari mwavuganye. Yemwe we, muracyari hano? Se mukunda ijambo ry'Imana? Cyangwa murashaka kwegama mu ntebe gutya gusa nk'abadepite bikarangirira amaho? Nimutubaha icyo yavuze ni ukuri za bantu. Twese amen. Umusaza ararya, amaze kurya, amaze kunywa, ijambo ry'Uwiteka riba rimugezeho ritumva uko Uwiteka avuze. Aravuze ngo kuko wariye kandi ukanywa urapfa. Yemwe we, uragira ute? Samwanyikirije ko mbakunda. Urapfa, kuko Imana irambwiye ngo urapfa, kandi urapfa utaragera mu iwanyu. Hari abantu bazapfa batageze mu bwami, hari abazapfa bararirimbye, hari abazapfa baradiyakonye birirwa bambaye amabaji y'idini, hari abazapfa bararirimbye nyinshi, hari abazapfa baratanze ibya cumi n'amaturo, hari abazapfa batageze iwabo. Abanga Imana ntibayisenge bazapfa bo bekwibukwa, nyamara urwo rukundo rw'Imana rutagira kagero. Urwidukunda twabari mu isi ni rwo rutashira. Kandi Imana iteye ubwoba muyoba, uzi ko Imana ikwica uriho, Imana ikwica uriho ugapfa uhagaze. Ikimenyimenyi amen. Pawulo ngo yagiye gusenga
ngo yazanye ibintu by'imiteto ngo urabona ngo ngende umutumisho kaze ngo n'imiswaro yange kiza abantu abarayibwiye ati n'ibicucu byange bijye bikiza abantu ubu nta kintu wumva mamana wanyijije ijisho imana yamwisha hagaze iramubwira ngo taha Paulo we icyo ni kintu kizajya kikwibutsa ko nawe uri umuntu abantu mwese mugenda n'udupasi password tw'imana pora pora abagenda n'utuntu tw'imana pora n'utubibutsa ko muri mwisi mutaragera ibwami abaje gusenga haleluya abaje gusenga haleluya none se wambwira utukuntu peni na nahana baturana bose bafite inda zibyara bafite umugabo umwe bose bafite amahirwe yo gukikira bafite amabere yo konsa bose ni kimwe ariko imana igashyiramo agapassword ikavuga ngo hana azabyara mbishatse abageragezwa nk'uko imana ibishaka azabyara mbishatse sugira ngo mwese muzashaka mufite 21 inda y'ababeye hari n'abishyiramo agahabare k'ibanga ikavuga ngo uzahava mbivuze nta murozi ubirimo nta reka da nta na anti wakuroze reka reka hariyo yabifungiye hariya hejuru iramubwira ngo ubuntu bwanjye wowe Paulo genda uririmbe ubwirize usenge ujya muri korari urepete uririmbe igishako cy'ijisho kigumana kizajya kikwibutsa ko nawe uri umuntu uri umunyantege nke rero ntabwo ibintu byose imana izabusubiza nta nubwo ari itegeko ngo mana ngo dukeneye amafaranga uva mu nda ya nyoko wari waje wandikiwe angahe ngo tuvuge umwenda imana igusigayemo tuwukwishyure turahita tuwuguha nonaha ninde wababwiye ko imana ibafitiye ideni ideni twari dufite ni ryo gucungurwa naryo yararyishyuye mvuze ari keza muri buhite mukomera imana amashyi ideni imana yari dufitiye ni ugucungurwa nabyo yarabikoze muri Kristo Yesu manera de kandi kikwereka ko imana nta mwenda igufitiye ufite imyaka ingahe njye mfite yayini mfite noneho ikikwereka ko imana nta deni uyifitiye ahubwo nibyo yaguhaye ugenda uretiraho buri kamwe burya iyo turimo ngo happy birthday to you burya uba uri kubikuza Happy birthday to you. Happy birthday to you. Burya uba uri kubikuza ubwira Imana uti uzi ko n'umwenda nari mfitanye nawe uri kugenda uwusezera. Uyu munsi uba ufite veni ejo ukagira tarani ejo ukagira tarani ejo ukagira karani ejo ukagira senkani. Ubwira Imana ngo bye Imana umwenda nari nkufitiyemo ndawuvamo. Ahubwo nimwe mufitiye Imana umwenda wo kuyikorera. Kuko iminsi musigaranye ni mike. Ese muri hano? Mukate keke nyinshi mumenya ko muri kubikuza iminsi mwabariwe yo kubaho bibiliya ivuga ngo Dawidi arangije ibyo yagombaga gukora byose arasinzira arabora gahunda usigaranye ni ugusinzira ukabora utize njye ko nkaze mfite amafaranga menshi muri beka na beneri uzabora iyo gahunda isigaye iyo gahunda isigaye ariko twebwe abafite Yesu ntituzasinzira nk'abandi njya numva impande ivuze mbona isira atigita abantu bakira ubwoba babuza aho bihisha bamwe bati twihishe dushaka aho twihisha dore ya mana bavugaga niyo uduhanze amaso ntize amatwi ngo n'ubuzo n'ubw'induru ziraguze batiye babaye babawe iyo mbimenya
Teza matwi teza matwi Bona numva vera numva vera Batura beho batura beho urabe Urabe Batura beho batura beho urabe Urabe Intare intare ihurirana n'indogobe yari muhetse n'indogobe yikubita hasi itura hasi nyiro kubwirwa ijambo hari ibintu imana itazangiza izangiza aho yavuganye nabo wari gi imana ibunga bunga abana kadiha wowe ikavuga iti no itaka zabana n'abana b'uyu muntu ariko wowe tuzabonana Intare ngo n'indogobe bihagarara ruhande rw'intumbi y'umuhanuzi hari ibintu Imana itazemera bihungabana ikarebana nabo yavuganye nabo ntibayumve Imana yakurindira business ikayirinda pe ariko wowe waryo uryamukabura amahoro Minerivara z'abana Imana yazitanga ariko wajya wicara ukumva ntufite ibyishimo kumva uri mu minsi yasinejejwe nabyo kubereke kurinda icyo yavuganye nawe byarakunaniye ngintare ni indogobe bihagarara ruhande rw'intumbi y'umuntu w'Imana ngo nihagira ikimwakura nihagira ngo wa muhanuzi w'umusaza ngo yumva makuru k'ibyo yahanuriye wa muhanuzi byasohoye ngabwira abagaragu barabwe ngo nimuntagure amatandiko ku ndogobe njye kureba wa muntu w'Imana abantu bagiye gutambikishwa no kureba ibyakubayeho bagiye gutambikishwa no kureba ibyakubayeho kandi nugira umugisha muce uzasanga ari babandi mwasenganye niba abanyamakuru beza barabivuga babivuga nyine nk'abari bahari ubu dufite abantu batwibutsa amasezerano kavuga tere ko wowe ubyawe n'Imana yavuganye nawe bizasohora ryari ukagira ngo ibivuga wari wayibwenge ibivuge nabagukangura bakwibutsa ko kwiriye kubera amaso ikimana yagize gute yavuze siko mwandakariye iravuga ngo acyura intumbi y'uyu muhanuzi waturutse Beteli ayijyana kuyishingura baramushingura arapfa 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 azize kutarinda no kutumva ikimana yavuganye nawe sezerano rifite amabwiriza mu ryitondere munyikirize amen ngira ngo singiye gusoza ijambo twasomye muri Luka 16 riravuga amakuru y'umuhungu z'ubwenge umusore bibiri avuga ngo yamwise igisonga kibi ariko kiza ubwenge igisonga kibi ariko kiza ubwenge gifite ubwenge ngo mugaragu uyu mugaragu yari igisonga kibi hanyuma ngo sebuja aza gutanga itangazo ko agiye kujya mu kindi gihugu apana kujya mu kindi gihugu ahubwo yaravuze ngo ndashaka kugenzura ibyo mu rugo rwanjye byose hanyuma menye amakuru ndebe bije y'ibyo natangiye n'ibyo sigaranye mpembe umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze iki gisonga kibi ngo kimenye amakuru ko sebuja agiye kuza gukora auditi aravuga ati amafaranga y'abandi nayariye k'imitungo y'abandi nayimaze ndabigenza ne ngo kigira inama kijya mu bo cyakobye kijya kuwa mbere kiti harya databuje umufitiye ibintu bingana gute ati mufitiye litiri ijana z'amavuta ya Elayi avuga ati ntukabure ubwenge Imana itazakureka zana senkano izindi senkano z'impereza ajya kuba bahaye amasaka ati harya databuje umufitiye ideni ringana rite ati mufitiye ibiro 50 by'amasaka angatire kare kare kabyihorera uzazana event izindi ventu zimpereza bibira bango sebuje aza kumenya amakuru y'iki gisonga kibi arabwira abigishwa arabwa ngo mbese ubwo igisonga kibi cyamenye ubwenge ni iki gitumye abantu banjye batamenye ubwenge ni iki gituma abantu banjye batamenye ubwenge Imana yamwe ngo nze mbabwire ngo icyo yababujije kibitsemo umugisha wose mukeneye kwese amen
Hari ibintu bine bishobora gutuma wangiza iki Imana yavuze. Ibintu bine bishobora kuba imbarutso ya kwangiza ibyo Imana yavuze kandi yarabivuze ifite n'ubushobozi bwo kubikora. Icyambere gishobora gutuma wangiza ibintu byose Imana yavuganye nawe kandi n'ukuri yarabivuze kizana bisohoza. Icyambere ni imiterere mibi. Imiterere karakta uko umuntu ateye uko uteye bishobora guhinduka inzira y'umugisha wawe cyangwa se bigahinduka inzira yo kubura umugisha wawe. Turi kumwe se kumwe ndakari muri konyumva. Imiterere y'umuntu ishobora gutuma agera mu masezerano y'iby'Imana yavuze kandi imiterere mibi ishobora gutuma aratuma umugisha wose Imana yari yamusezeranije mu isegonda rimwe. Imiterere umuntu umwe uba mu gihugu cyo hanze yahamagaye uwo mu Rwanda arambwira ati ndashaka abigisha beza bo mu Rwanda ubantegurire hanyuma iby'amatike nibyo bazarya nibyo bazambara baje mwivuga butumwe aho turi byose twarabiteguye nta kibazo unshakire batatu beza bavuga ijambo ry'Imana neza henga imiterere izikore kuri umwe rero muracyari hano. Amen. Muyoboshe uze kumfasha ntaza gutinda. Abajyana ahantu mwigeragezwa ukari batatu. Imiterere. Bose bafite isezerano rimwe ryo kujya hanze. Bose ni abigisha beza, ni abahanuzi beza, ariko bagiye kuri tere yo kubareba imiterere. Aha. Uwa mbere ati yewe ntago njyanwa mukaro. Bate atukurikije amavuta mfite ajye urabona nangwa mukaro. Amavuta yanjye jyewe nangwa mukaro. Kumbe ntiyamenye ko bari mwigeragezwa ngo barebe ko batazasebya abanyarwanda hanze. Bajya gutegura nijoro bategura ibyo kurya bisanzwe biriho ibishyimbo bitagira inyama avuga ati ariko murasuzugura wayemeza atariho igitambo amaze iki igitambo ngo ni inyama. Ati kandi nge ahantu amavuta yanjye ageze ntago nkirya inyama zose mbonye sigaye ndya inyama z'umweru ubwo n'amafi n'inkoko amavuta yanjye yarazamutse. Nimunategura inyama nimunegurira ibindi bitari inyama z'inkoko cyangwa amafi kubera ko Imana yagize gute imiterere. Wa muntu wo hanze hamagara urya bahaye misiyo yo gushaka abigisha arambwira ati nakuboneye babiri bazima undi afite imiterere mibi arata kujya hanze arata amadorari aratumugisha kubera imite inkoko we ngo ntiyanywa mukaro ngo arye inkoko ngo kubera amavuta yazamutse. Yawawa nizere ko muri hano. Imiterere ituma umugore urugo rumunanira kandi yararugezemo baramubwesha rishushube nyuma y'ukwezi kumwe uramwihishura utize akavuga ati se ni umuntu nazanye cyangwa imiterere. Kandi ikintu gikomeye uretse Yesu wenyine nta wundi muntu ujya uhindura imiterere. Imiterere abakobwa barimo hano mushaka abagabo mwese amen subwo ndababuze uraho nyampi uraho nimero yanjye yikuye he byagenze bite kuko kutamuzi rero ngo ubwo imiterere rero igahita ituma wicira isoko ngo wahamagawe n'umuntu utazi. Imiterere yatuma uhera iwanyu. Character. Imiterere. Abantu benshi bazi nuswa abashyitsi kubera abashyitsi babi bafite imiterere mibi aragusura akagenda kwibye. Ukavuga uti nta muntu w'Imana ukibaho. Kubera wahuye n'abantu bafite imiterere mibi. Ubu hari abantu bazinutswe abakozi mu rugo avuga ati sinzongera kugarura umukozi nzemera umugongo nguce ariko sinzagarura umukozi kubera imiterere. Mu mabiro aho mukorera aho mucururiza bituma abantu bavuga ngo nta murakora ukibaho kubera imiterere. Imiterere ishobora gutuma ubura umugisha kandi Imana yarabisezeranye. Imana ihindura imiterere yacu mibi. Abaje gusenga amen. Abaje gusenga amen. Imiterere
imiterere uraza umugabo kunkege urashaka gukora retouche ngo z'ibihumbi 50 50 retouche n'iki gihe cy'abanyeshuri kimeze gutya imiterere ngo urabona ngo abantu ngo basigaye bansuzugura ngo none ngo urabona ngo ngubwo ni ngo imiterere imiterere imana ihindura imiterere yacu abaje gusenga amen imiterere imiterere irakubwira ngo ngiye n'intambara igitenge cy'ibihumbi 200 sinza abandi umugore wo muri CGM kandi ubwo umugabo ahembwa sase nkani umugabo wahembwa sase nkani mwishura inzu y'ibihumbi 80 murya stock y'ibihumbi 30 wenda ngo kubaciriritse uratekereza ko imiterere yawe idakwiye kukubwira agaciro k'umushahara umugabo wabahembwa ariko ngo kugira ngo uzemeze abagore bose ba CGM ubwira umugabo wawe ati nutame igitenge cya super y'ibihumbi 200 ntago nzaba ndi umugore baransuzugura kujya mwijuru ijuru muzarijyamo mwamaze kuba abantu bari clear ntago imana ijyana y'abana b'abanyakavuyo twaje gusenga munyikirize amen ubu dufite abantu baje hano kubyina basize badashasha imamariri yabo kabyina wasize uburiri utabushaje noneho umugabo yataha nimugoroba ngo shinde intege gusenga CGM wagiye gusenga CGM ute wasize udashaje mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa kubana n'imana ni kimwe no kubana n'abantu ni ikindi ntushobora kubana neza n'imana utari washobora kubana neza n'abantu abaje hano twese amen abaje gusenga haleluya ntibishoboka kubana neza n'imana utari wabana neza n'abantu birahuza biruzuzanya tuzababyinisha ibisirimba byinshi ariko nimugera mu isi y'ibisanzwe mu buzima busanzwe usange mufite ama echec muhora imbere y'imana murizwa n'ibyo mwagakwiye gukemura imana igakemura ibyabananiye yes sawa siko munyumvise twese amen imana ifite inshingano zo gukemura ibyakunaniye ariko ibyo ushoboye genda ubikore twese amen genda ucuruza inyanya hano ruguru niba wunguka senkani niba nta sezerano ufite ryo gukorera imana ngo wirirwe mu nsengero zo mu mujyi wa kigali genda ucuruza inyanya hano ruguru kari nabo yakanira ababwiye ngo nimunkorere ndabakeneye ariko niba iryo jambo utararyumvise reka kwiruka mu byumba ngaho ku muhima ngaho gatenga ngaho CGM ngaho Nyarugenge ngaya iminsi yose yarafashwe muzakora ryari imiterere abaje gusenga amen nose wowe inkote zimwe ziba mu kabati izindi ziba munsi y'igitanda izindi ziba muri garderobe izindi ngo si iryo juru imana yari ifite ry'abantu bagira akavuyo nkako imana yabwiye abisiraheli bava mu butayu bava muri egiputa bajya i kanani irabwira ngo sinshaka umwanda mugendane ibihosho mugendane ibihosho uvuye ahantu kereke pari ajya asiga akoze isuku imana ikunda ibintu byiza abaje gusenga amen abaje gusenga amen imiterere ishobora gutuma amasezerano yose n'ibintu imana yavuze ubirata kandi bihari ikajya ibihereza abaturanyi bawe imiterere mu miterere harimo akantu a yako imiterere ituma abantu bahemuka guhemuka kandi noneho abarokore bageze ku kigero cyo kutaba babihemu kuri banki baba babihemu mu baturanyi murahari amen babihemu mu baturanyi urya muntu wagujije 5 umubwira ngo nayamuha saa 11 ubu warayamwishyuye kandi ukaza uti tuzajya mu ijuru kureba abariyo mu isi y'umwukuri ibihemu kuko wasezeranye ibyo utashoboye gusohoza muracyari hano kumva ijambo ry'imana amena nonese muragira ngo ireneka ariko yose yambwiye ngo icyo yababujije nicyo kipfunyitsemo umugisha wose mukeneye kuma twese amen bo abasore n'abakobwa muri iri teraniro mesaje 5 usendinga nijoro I love you I love you I love you I love you
itanu cyangwa icumi biterwa ukagira ngo no waha urukundo rwo gukunda bose nka Yesu. Rosaline mugatenga araye kuri I love you. Nuza w'igisenyi araye kuri I love you. Ingoma araye kuri I love you. Uri bihemo mwise y'umwuka kuko amaranga mutima y'abantu babandi wangiza. Kwese amen. No Serafi, dufata abantu tubajyane mu ijuru n'ibyinaha byatunaniye. Oya. Hako. Obuhemo. Simwe nabwiye hano nabonye kara mama yo ku isi yose. Mbabwira ngo umukozi ukoresha nawe n'umuntu ashobora gukosa. Ashobora kugira intege nke, ashobora kugira ibyo yangiza. Namwe ngo usanze hari ibyo yangije, umukata umushahara gute, ari umwana wawe wamukorera iki? Eske nuzi ko ari umuntu nawe ashobora kugira intege nke ku kintu runaka? Mesi yari wowe ubikoze bigenda bite? Aho nawe ukeneye imbabazi uretse ko n'abakozi bacu nabo bafite akabazo, nabo bakwiye kwigishwa izindi nyigisho. Ariko kandi ukwiye kumenya ko nawe ari umuntu nkawe. Uwa mbere mwatandukanye mushwanye, uwa kabiri murashwanye, uwa gatatu nawe nturi mwiza. Nubwo tuvuga ngo muka Potifari si mwiza ariko burya nawe nturi mwiza. Abaje gusenga amen. So. Muka Potifari si mwiza kuko ari muri Bibiliya ariko nawe tugeze kuri page yawe. Tugeze kuri page yawe. Mu gihe cyo guteka ibishyimbo ntujya mu gikoni. Ariko mu gihe cy'inyama usiga uzibaza. Ubu dufite n'abantu baza gusenga basize komande mu rugo ngo ngiye gusenga sejemu wibeshye. Kandi biravangwa mu gihe wasenze ibyo wari kurya wihotorera abakene. Ariko mwasize mubwiye abakozi ngo mwibeshye mayoneze ntukoreho, amatayifu ntukoreho, ndaje mu kanya ngiye gusenga Imana. Ishobora byose ugahora ku nkoma. Kandi biravuze ngo ifunguro ari kurya uwo munsi urihereza abakene barirye. Ariko mwe mwasize mutanze ko marumbwa uteka ibiryo byiza ntushyiremo umunyu mwinshi urabizi ko ndwaye diabete ngiye gusenga sejemu ndaje mukanya kandi uteke kare papa boy ataza kugira ikibazo. Miterere. Hanyuma mu miterere harimo akantu ka kabiri kitwa oyobo. Warekeraho we. Icya kabiri gishobora gutuma amasezerano y'umuntu n'ibintu Imana yavuze birinduka kandi yarabivuze ni ukutagira gahunda. Ubuzima butagira namwanyikirije ko mbakunda. Ubuzima butagira gahunda n'abantu bameze nka Rawubeni ise yakoba yarambwiye ngo Rawubeni mwana wanjye uri nk'amazi adahama hamwe kuko mu buzima bwawe nta gahunda ugira. Ejo bundi warifashe uryama ku buriri bwanjye. Rubeni yakoze icyaha aragikora kirarama kimara iminsi. Imana ikimwibutsa ku munsi wo gutanga umugisha. Yakobo Imana iramuhishurira mwe ngo mbwire Rawubeni, umubwire ngo Rawube umeze nk'amazi adahama hamwe. Dufite abantu bafite ubuzima butagira gahunda bimuka Imana itavuze ngo bahunze abarozi ngo n'abaturanyi babi. Ubona uzajya he hataba abantu babi? Ubona uzajya he hataba abarozi? Niho uzatura. Nta hantu hatagerwa n'umubisha. Ibibi nta hantu twabihungira. Ntaho naho misi naho ijuru n'iwabo mubizera. Dufite abarokore mubyeyi nasanze uri kwigisha. Dufite abarokore batagira gahunda ubuzima bwabo. Uyu munsi Imana yabateye iteka ikaguha udufaranga uhita ubona ugeze ku yindi level yo kutaba mu nzu y'ibihumbi 50 kandi nta kigutwaye. Abana baryamamo bagakwirwamo aho ngo kuko Imana yazamuye agashahara gatoya ugiye mu nzu y'ibihumbi 200 kandi ukuzamuka ni kuzamura amaganya. Ubuzima butagira gahunda. Abarokore batanyurwa buri munsi. Baba iyo bagiye mu mujyi murahabona hanyura ku gatenge ati karagatenge ndagashaka akanakigura nta gahunda yari afite yacyo.
none wasanga inyanya mu rugo zashize ugasanga uri gutuka umukozi inyanya muziteka nabe kandi amafaranga urukwiye kuzihahisha wayatakaje mu mugikora wagabanyaga kanzu keza akajipo keza agashati keza panaro keza abarukore batagira gahunda muracyari hano twese amen imiterere harimo no kutagira ubuzima butagira gahunda ubuzima butazi ku managinga kuko kujera ndabivuga gute mu kinyarwanda kumenya ibikwiri ibikenewe kumenya ibikenewe ubu dufite abakobwa batanyurwa n'amatelefone batunze bumva nshaka iPhone man iyo ufite yagutwaye iki niba nta mushahara ugira wo kuyigura uzarinda usambane uzarinda wibe uzarinda umwesikora kuri sheri wawe uzarinda umwesikora mu bagwa cyangwa abandi kugira ngo ubone iPhone kubera ubuzima bwawe nta gahunda bugira Muranyumvise twese amen mwihangane mu kanya korodo arabahanurira icya gatatu mu miterere ubwo gahunda harimo gukererwa harimo muzi kintu Safira muzi kintu yazize Safira burya yari afite amahirwe yo kubaho kubera ko iyo amenya amakuru y'ibyabaye ku mugabo we Ananiya natakerera witeraniro yari kubona ibirenge by'abajyanye intumbi y'umugabo akavuga ati mumbabarire n'ukuri yari mbabarire burya twaribye ariko yaje mu iteraniro n'ibitenge bigize nini urumva Petero amaze ati uvuye he Safira ati mvuye kurya ku bintu Imana yavuze yewe ati se hanyuma ibiguzi by'isambu ni ibi ati urabona umugabo wanjye yagurishije isambu aranzanira nanjye mvuye guhaha urabona akomeze neza ndi mu byavuzwe n'Imana abaramwe ati mbwira yewe ati ni ukuri kose ibiguzi by'isambu ni biriya nta na kamwe twakuyeho Petero aramureba aramwe ngo nawe uhuje inama n'umugabo wawe niwamenye ibyabaye ngibyo ibirenge by'abavuye gushyingura umugabo wawe nawe biragutegereje Imana iduhe kugira gahunda munyikirize amen Sawa, reka dusenge. Utaha ninza nzababwira ibintu bitanu muzakora kugira ngo mutere intambwe yo kurinda icyo Imana yavuganye namwe. Kugira ngo mwene data nawe aze kubona umwanya wo kuvugira Imana. Pawulo yabwiye abakorinto arababwira ngo abantu bajye badutekereza ko turi ibisonga bya Kristo byeguriwe ubwami bw'Imana. Abantu bajye bagutekereza ko uri igisonga cya Kristo cyeguriwe ubwami bw'Imana nibagera mu miterere yawe basanga ari trabye nibagera mu ahantu hose abantu bazagushakira bazasanga ari nta kibi Imana yaravuze ngo mfite abagabo batatu nka Daniyeli na Yobu na Noa nakiza ubwabo bugingo munyikirize amen sawa kadusenge ibindi bisigaye nzabivuga ubutaha bya bintu byose Imana yavuganye namwe y'amasezerano yose Imana yabahaye ariho kondisiyo yitwa kurinda ariho kondisiyo yitwa kubirinda niba ari ibiryo Imana izabiguha ariko se mu gihe cyo kubirya uzaba witwaye ute niba ari imyenda Imana izayiguha uzambara ariko uzaba wambaye ibimeze bite niba ari ukujya hanze uzajyayo ariko uzaba yute niba ari ukwishyurira abana amaminerivari bakiga Imana izabikora ariko hari amategeko n'amabwiriza agenga amasezerano Imana igiye kubaha muri aya materaniro munyikirize amen kandi abantu bose babaye intwari zo kwizera muri iki gitabo babanye neza n'Imana barinda ibyavuzwe n'Imana mwanditsi wabera yaravuze ngo n'Imana ntigira isoni zo kwitwa Imana yabo barinze ibyavuzwe n'Imana Imana yemera kwitwa Imana yabo duhombeka amaso yacu mugenzuraga namwishu ujutumbira Yesu azakuyobora maho ujumuhanga maso ujumuhanga maso ujumuhanga maso ajari kumanywa nisho ajari n'umutumbiri kumanywa nisho reka dusenge
Bwira Imana ngo Mana ndashaka kumpereza imbaraga zo kurinda ibyavuzwe nawe. Kandi mugirire Imana icyizere, ibintu byose Imana yavuze izabisoza. Ariko iduhereza imbaraga zo kubirinda. Duhe imbaraga zo kurinda agakiza, kandi imiterere yacu itari myiza Imana yihindure. Kugira ngo tubeho mu buzima bwubaha Imana, buhimbaza Imana mu kuri no mu mwuka. Habaye hari umuntu muri iteraniro utarakizwa ngo yakire Kristo umwami n'umukiza. Abayeho mu buzima bujarajara butagira icyerekezo. Muri aya materaniro Kristo yakugirira neza, nawe ubuzima bwawe akabuha icyerekezo, ubuzima bwawe akabuha ishusho nubwo nta shusho bufite. Ubuzima bw'ibyaha mu isi y'umwuka bugaragara nk'ubuzererezi, kuko umuntu aba atagira igisekuru, umuntu aba atagira havuka mu isi y'umwuka. Ariko uyu munsi Imana yakubyara ukitwa umwana w'Imana. Niba uri muri iri terano wazamura ikiganza cyawe tukaguhuza na Yesu kugira ngo nawe winjire mu mubare w'abana b'Imana muri uyu mugoroba. Uzamura ikiganza cyawe niba urimo utarakira Yesu, cyangwa waramwakiriye ukagwa, utarabatizwa umubatizo w'amazi menshi, umubatizo wa Yesu yabatijwe, uzamura ikiganza tuguhe amahirwe yo kubana n'Imana neza. Ndabona uyu munsi abantu bateranye bose ari ab'itorero, ntacyo bitwaye kandi. Reka mbinginge twese iteraniro duhaguruke. Yo na byinshi bimbuza gukora ubushake bwawe mwami, ubushake bwawe ngambirira buri munsi gukora ibyiza, ariko ibyo ngambiriye ntabari byo nkora. Umwansi wanjye ahora ntera nkateshuka inzira zawe, nagambirira gukora ibyiza ibibi bikansi imbere. Namenye ko ngoswe n'igicu cy'ingabo nyinshi zikomeye, ntabwo bafite habe na gato Yesu mbereye maso. Ndakomeye ndashikamye, byiringiro byanjye biri muri we. Icyo yamfuse ntiyivuguruza, yavuze kwizandinda amanywa n'ijoro. Umwansi wanjye ahora ntera nkateshuka inzira zawe, nagambirira gukora ibyiza ibibi bikansi imbere. Namenye ko ngoswe n'igicu cy'ingabo nyinshi zikomeye, ntabwo bafite habe na gato Yesu we, Yesu mbereye maso. Imana ifite inshingano zo gukora ibyo yavuze, kandi Imana yifitiye icyizere cyo gusohoza amasezerano yose yagiranye nawe. Ariko muri aya materaniro ukwiye guhabwa imbaraga zo kurinda ijambo Imana yavuganye nawe, kugira ngo ritazagushakisha rigasanga utari hahandi mwavuganiye. Bibiliya iravuga ngo siko bizaba mu bategereza Uwiteka, ngo nta n'umwe uzakorwa n'isoni ngo keretse abaca mu isezerano bakarivamo ari nta mpamvu. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye kubw'ijambo ryawe uduhaye muri iki gicamunsi muri uyu mugoroba. Haleluya! Ibintu byose wavuganye natwe ufite ubushobozi bwo kubirinda, kuko ni kwabwiye Yeremiya, uramubwira ngo Yeremiya waroye neza uburyo ndinda ijambo ryanjye kugira ngo nzarisohoze. Ufite ubushobozi bwo kurinda amasezerano yose wagiranye n'aba bagabo, kuko imbaraga zatumye ibivuga ni nazo imbaraga uzakoresha ubirinda.
ufite imbaraga zo kurinda amasezerano yose wagiranye n'aba mama kuko imbaraga zatumye ubivuga zizatuma unabisohosa. Hari imbaraga zo kurinda amasezerano wagiranye n'aba basore n'abakobwa, kuko icyagutaye kubivuga kizatuma unabirinda, kuko udahindurwa n'ibihe. Nta gace ko guhinduka kakugaragaraho. Duhereza imbaraga zo guhagarara mu mwanya udukeneyemo. Duhereza imbaraga zo guhagarara mu mwanya udukeneyemo, kuko ijambo wavuze no kurisohoza uzarisohoza. Ariko se nuza kurisohoza uzasanga abantu babakiri mu mwanya mwiza. Uturinde abahanuzi b'abasaza dushobora guhurira nabo muri iyi nzira. Uturinde kuba ibisonga bibi. Duhe kugaragaza ubwami bw'Imana. Bibiliya yavuze ngo abantu bakwiye kujya badutekereza ko turi ibisonga byeguriwe ubwami bw'Imana. Bidushoboze Imana, kandi ubuzima bwacu budafite gahunda ubuhe gahunda. Uduhe ubwenge kugira ngo tubashe kugenzura ibihe n'iminsi. Uduhe imitima y'ubwenge muri aya materaniro kugira ngo ibihe bitatumaramo imbaraga z'umuti. Duhe inyifato, duhe disipuline mu isi, duhe disipuline mu baturanyi, duhe disipuline mu badukoresha, duhe disipuline mu badukoresha, duhe disipuline mu itorero, duhe inyifato y'abana b'Imana. Kandi ubuzima bwacu bukuremo akajagari. Duhe imitima inyuzwe ishimira ubwami bwawe. Tugukomeye amashyi tugushimira kuri Imana igira neza. Ababyeyi bakuvugirije impundu muri iri teraniro, natwe tugukomeye amashyi menshi dushimira Imana iri muri aya materaniro mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Tumutunge ibiganza umwigisha wacu, tumusabire umugisha Imana imuhe iki.